Mu gukora iki kinyobwa, uzakenera syrup igizwe n'amazi, isukari, ibishishwa by'indimu n'utubabi twa mint. Bivange byose hanyuma bitogose ku muriro. Nibimara kubira, ubikure ku muriro ubireke bihore. Ongeramo umutobe w'indimu, vanilla, hanyuma ubivange. Fata imyembe uyicishe muri blender, nimara kunoga uyisuke mu jug, wongeremo ya syrup yacu na club soda ubivange. Mu kirahuri ubanzemo ice kugira bikonje.